mu kuvuka hari abagira amahirwe bakavuka ku babyeyi bashoboye kuba bagira icyo bakora bagateganyiriza bakanabikira bakanatunganyiriza inzira abo bagiye kubyara bivuga ko wowe nuvugira amahirwe yo kuba wavutse muri uwo muryango niyo mpamvu burya hari abakungu b'umutungo muhahano hari n'abakungu b'umutungo mubyarana bivuga ko wawuvukiyemo ukuriramo barawukuraga cyangwa barawukugabanya urawugabana kubwibyo ntabwo ufite imvune nk'uwavutse aho yavutse mu mutungo yavutse mu muryango udafite hepfo na ruguru batari bashoboye kugira icyo bakora uretse kumubyara wa wundi umubyeyi washobora kubura amashereka ariko akonka icupa cyangwa akonka bibero akabona amata bamukorera ya buri mwanya ntagira ikibazo ariko uyu nguyu ashobora kubura amashereka umubyeyi yabura amashereka umwana akanyunyuza amazi akanyunyuza amaraso akanyunyuza ibere kugeza ubwo ribaye nk'isogisi yabuze icyo afatamo nyina nta kindi akora uretse gutabaza imana ninjoro nyina nta kindi akora uretse gutabaza imana amanywa yose imana ntabwo izamanuka ngo izitabare ahubwo imana yashyizeho gahunda y'abagomba gutanga ubwo butabazi byihuse nabandi ni babandi imana yacishijeho umutungo ikawubashyira mu ntoki waba warawubiriye icyuya rero wawubiriye icyuya ariko hari abakibize bananirwa kuwubona waba warawuvukiyemo rero wawuvukiyemo ariko hari abavutse kimwe nawe batigeze bagira ayo mahirwe yo kuvukira nk'aho wavukiye nuko imana yagiye irutisha abantu abandi kugira ngo ejo uzagire ibyubazwa wahawe urabacaho n'abana b'imihanda n'abana birera n'abamayibobo n'abadafite epfo na ruguru ukumva kuti jyabanje ntabwo bazagera buno buzima ngo babeho batya nyamarejejo bundi ushobora kutuvamo gapfa hatagize uzirikana ko wazirikanye ababandi hatagize w'Imana ishyiramo umutima w'impuhwe kugira ngo nawe bagukorere kuko wabaye nyamutegera kazazejo wahaye ababandi kugira ngo nawe abawe bazabona babaha nawe abawe barajya mu muhanda ariko ibyiza dukora turabihisha nyamara twagombye guhamagarira abantu kugira ngo dusangire nabo intumwa y'Imana yaradutinyuye iratubwira iti bya babiri bishobora guhaza batatu ibya batatu bishobora guhaza bane mwigira ubwoba bw'uko mutari buhaje ariko kuba umuntu yararemanywe ubugugu bigezaho nawe noneho akiyima bivuga ko rero urageraho nawe ukima abandi ariko ukagezaho nawe ubwa ukiyima igihe icyo ari cyo cyose uzica rushimishwa no kurunda umenye kurimo kurunda umutungo ari kurunda n'abanzi yaba umutungo rero watangaga amahoro n'ibyishimo abakungu bajya barara bakinguye kugira ngo turebe uburyo baryama ku bitanda byiza bajya barya bakinguye kugira ngo turebe uburyo barya neza ariko bahora bafite ubwoba bw'uko abo badaha ukuri kwabo bashobora kubagwa gitumo bakabagwaho niyo mpamvu uragenda ugakinga washyizeho inzugi z'ibyuma ukagerekaho n'umuriro kugira ngo ukozeho ashye ugashyiraho n'umuzamu kamuhimbunda cyangwa inkoni warangiza ukazana n'imbwa zimushyigikira warangiza ugashyiraho n'ibisakuza kugira ngo nihagire urenga umuzamu shobore kuba wakumva ese ayo mahoro ufite n'ayo mafaranga ameza atyo ni amahoro ki nta kintu kibabaza nko kuba wabwira umuntu ikibazo cyawe yarangiza aho kugukiza ahubwo akagushinyagurira akagutereka igikoroto cy'icumi mu ntoki n'umwana urakimuha akakubaza ati nkigura iki niba wifuza ko hari iki Imana yagukorera wowe uyikorera iki rashaka gutunganirwa gusa nta kintu na kimwe wowe ukora ngo utunganye ugaragarize Allah subhanahu wa ta'ala ko nawe utunganya uragenda bwa mbere ukabona biratunganye ukumva ko n'ubwenge bwawe wagenda bwa kabiri ukabona biratunganye ukumva ko n'ubumenyi bwawe wagenda bwa gatatu byakwanga bigasubira irudubi ugahita wumva ko noneho Imana irahari Mana urampora iki ese mu gihe itari ifite ikiguhora kubera iki wowe utagize icyo ukora ngo ugaragaze kwishimira ahubwo tuyimenya mu bibazo tuyizirikana ko ihari mu bibazo yamara kubikemura ubwo twebwe n'Imana biba birangiye
ushobora kuba ushishikajwe no kwishakira umukobwa mwiza n'umugore mwiza ukamwitaho kugira ngo ukange rubanda, ariko uwo mugore ushobora kumubona wamubonaga ari umukobwa ari gasozi ukabona niwe marayika w'Imana, wamugezayo uwo wakekaga ko ari Musa kakubera Farao, amaguru kajya ugenda wambaye amasogisi adasa kandi warashatse kugira ngo ubone ituze, ituze ukariburira kuri uwo mugore. Shobora kuba ushishikazwe n'abana mbarere babyibuhe bamere neza mbaratira abandi, abo akaba aribo bazaba impamvu yawe yo kugira ngo uve mu mwuka hano kuri iyi si, uve mu mwuka marira temba, ntukabone umuntu apfa marira ava mu mutwe ava mu maso arira adasohora ijwi agahinda kenda kumuturitsa umutima adafite ububasha bwo kuva kuri ubwo buriri ngo agende atunganye ibyari bitaratunganye. Abo bana ushobora kuvuga uti reka myabasigire kugira ngo bazabeho neza nyuma yanjye maze kuva kuri iyi si, aho kugira ngo babeho neza ahubwo bakabaho nabi bakaraguza bakicana bakanywa inzoga bagasambana bakifashisha amafaranga kugira ngo bakore ibi byose bishoboka. Abasigiwe menshi sibo babayeho neza. Turatinya ubukene, ariko mbere yuko tuba bakire, mbere yuko tugira umutungo, twigeze kubaho ntacyo dufite. Ibishakwa rero ntibyagombye gutera umuntu ubwoba. Mutungo ni utuma abantu bamarana. Mutungo. Usanga umugore yisha umugabo, umugabo yisha umugore, abana bishe se, abana bagize bate, abaturanyi bamaranye, kubera umutungo. Abakureba rero bakabona uriho neza. Sinzi nuriho neza uwo ari we nuriho nabi, ariko twese niba tunafite ikibazo dufite ikibazo cy'uko turiho nabi, ariko hari abariho nabi cyane. Bivuga yuko rero Rasulu yakugira inama avuga ati nushaka kugira ngo umenye inema z'Imana kuri wowe ubone uburyo bwo kuzishimira reba uri munsi yawe. Ikibazo tugira nuko umuntu aragutambuka afite imodoka ugakanaguzwa nyamara ufite amaguru mazima. Bagombye kuvuga uti biriya nibyo abafite amamodoka, ariko nge mfite uwo ndutananjye ugenda yikurura hasi. Bagombye kumenya uti nge ngenda nikurura hasi byibuze nkagenda hari undi batwara ku rutugu wadashoboye no kwikuruza kugenda kurura hasi. Uwo nguwo yagombye kumureba akavuga ati byibuze nanjye Imana hari icyo yampaye, ariko noneho turisumbukuruza turareba baturuta turareba ibya. Ni nayo mpamvu irari ry'iyi si ritarangira, ni nayo mpamvu na wa wundi ufite ahora yibara ko ari umukene, ni nayo mpamvu twese twiyita batindi. Nyamara ubukire bwawe bungana n'icyo ufite kuri uwo munsi mu mufuka wawe. Ufite ijana uri umukire ungana n'abakire bafite ijana, kuko hari benshi badafite noneho n'ipantaro ifite umufuka muzima yaratobotse yose. Wowe noneho ufitemo ijana, ufite ipantaro ifite umufuka watobotse, wagombye kumenya ko hari noneho n'udafite ipantaro uvuga uti yaba nari mbonye kariya yaba yarakanitse nk'agatwara. Alhamdulillah alladhi khalaqana wa ahsana suwarana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilayna ar-rasula ليخرجنا من الظلمات إلى النور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون الطائعون حيث يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز إن للمتقين مفازا. Ishimwe ikuzo ndetse n'ibisingizo byuzuye nta wundi bikwiye uretse Allah. Allah we waturemye akadutunganya, yamara kudutunganya ntaterereyo ahubwo akatwoherereza intumwa, iyo ntumwa akayiha inshingano zo kudukura mu icuraburindi ry'umwijima w'ubujiji n'ubuyobe ituganisha mu mucyo wo kuyoboka inzira y'Imana. Iyo nzira akaba ari nta yindi ari inzira ya Islamu.
icyo gikorwa akaba yaragikoze nk'uko yabitegetswe ndetse bikababaza bikanarakaza abo byarakaje mu bahakanyi bahakanye kuyoboka iyo nzira ikaba izakomezwa guhamagarirwa kugeza ku munsi w'imperuka kabone niyo abo bahakanye ibisekuru byinshi byashize baba bagenda bororoka n'ababavuye umugongo nabo bagakomeza kugenda bahakana bagakomeza kugenda barakara iryo jambo ntirizahagarara kugeza ubwo Imana izasubirana ibyayo igasubirana ibyo yadutije byose bwa buzima cyangwa ibyo kuri iyi si byose dufite ndahamya mbikura ku mutima kandi mbivugisha ururimi ko nta wundi ukwiye gusengwa by'ukuri no kugaragirwa no kubahwa ndetse no gutinywa uretse Allah we wenyine nkanahamya nanone mbikura ku mutima mbivugisha ururimi ko Muhammadi amahoro n'imigisha by'Imana bibane nawe ari intumwa y'Imana akaba n'umugaragu wayo bavandimwe ndababurira kandi nanjye ubwanjye ntiretse ko twarushaho kugandukira Allah tukamwubaha tukamutinya ugutinya kudukura ku bibi kutuganisha ku byiza ugutinya kudukura ku by'Imana idashaka kutuganisha ku by'Imana ishaka kandi nadutegeka gukora ibyo twarangwa nabyo tukazaba dufite insinzi ejo hazaza ku munsi w'imperuka aho nta yindi insinzi zabihari uretse iyo bagandukiye Allah ukuri ko kumugandukira ibyo Imana ikabishimangira mu gitabo cyayo gitagatifu ivuga iti inna lil mutakhina mafaza mu byukuri uzarangwa no gutinya Imana no kumugana no kuyigandukira byukuri uwo ni ufite insinzi haba hano muri ubu buzima bw'iyi si ndetse n'ejo hazaza ku munsi w'imperuka ni iminota mike ni igihe gito mu bihe byose tuba dufite muri ubu buzima bw'iyi si ariko nicyo gihe cyiza kibaho abantu bicara bagahuzwa no kugira ngo baganire ku byo Allah subhanahu wa ta'ala yifuza ko bakora muri iyi si nibyo ababuza niyo mpamvu muri uyu mwanya rero ngira ngo tuganire kuri zakatul mali kuvuga ngo ni ituro ritangwa mu mutungo n'abampfobeje icyo gikorwa kuko ituro n'akantu gato cyane utanze icyashoboye abatanze ituro ariko zaka mureke tuyite zaka nk'abasilamu muzi kisobanura muzi ko ari ugukora mu mutungo umutungo ufite ikigereranyo kizwi kandi ugatangwa mu gihe cyagenwe ugakurwa muri uwo mutungo nanone uhabwa abakene nanone ni ukuvuga uva mu bakire bateganyijwe ko bafite umutungo wavuzwe ugenwa hanyuma uwo mutungo wagenwe ugatangwa mu gihe cyagenwe hanyuma ugahabwa abantu bagenwe ni ukuvuga zaka nitangwa n'uwo ari we wese itangwa n'ubishoboye ufite uwo mutungo umutungo wari wose ntuvamo zaka utangwa muri wa wundi wagenwe ufite ikigereranyo nyacyo hanyuma igihe icyo ari cyo cyose ntigitangwamo zaka ahubwo ni igihe cyagenwe nanone bakavuga bati ni umutungo umaze umwaka hanyuma nanone ntuhabwa aba ari bo bose ahubwo uhabwa bagenwe nanone bavuzwe bazwe bivuga ko iyo niyo zaka bivuga ko rero itandukanye n'ituro irya ryo ryose bivuga yuko iyo tuvuga ngo turatanga amaturo mu bayisilamu dutanga amaturo n'undi wari we wese aravuga ati natwe nuko kandi ibyo bindi bidafite gahunda bigenderaho bidafite ikigereranyo kizwi bidafite abo bihabwa bazwi ibyo ntago byitwa zaka nushaka ubyite sodaka na amaturo atangwa n'ineza ukorera abandi iyi zaka rero Imana yaraturemye ariko hamwe nuko kuturema tugenda dutandukana mu mibereho yacu uhereye mu itangira ryitwitwa cyangwa se ryutanga intanga bivuga ko umugabo umugore ari umugabo utangiza izo ntanga zikagenda zigahura n'izo umugore ari umugore uzakiriye ahangaha niyo nkomoko yawe iyo nkomoko yawe yibaye mbi cyangwa yigize ubusembwa byanze bikunze nawe biragukurikirana
akaba ariyo mpamvu ngira ngo mbere yuko ninjira kuri uriya mbwira nti nyamuneka atangazaka ahubwo mwerekaho yaturutse nimara kumwerekaho yaturutse amenye n'impamvu agomba gutanga iriya zaka. Mu kuvuka hari abagira amahirwe bakavuka ku babyeyi bashoboye kuba bagira icyo bakora bagateganyiriza bakanabikira bakanatunganyiriza inzira abo bagiye kubyara. Bivuga ko wowe nuvugira amahirwe yo kuba wavutse muri uwo muryango niyo mpamvu burya hari abakungu b'umutungo muhahano hari n'abakungu b'umutungo mubyarano. Bivuga ko wawuvukiyemo ukuriramo barawukuraga cyangwa barawukugabanya urawugabana kubw'ibyo ntabwo ufite imvune nk'uwavutse aho yavutse mu mutungo yavutse mu muryango udafite hepfo na ruguru batari bashoboye kugira icyo bakora uretse kumubyara. Abo ni ababyeyi ubagereranya abo babyeyi bombi babyaye umwana uwo mwana bombi abo bana bakitwa abana ariko noneho ureba imikurire y'abo bana. Uyu wavukiyeho batagira hepfo na ruguru ageraho noneho wa wundi umubyeyi washobora kubura amashereka ariko akonka icupa cyangwa akonka bibero akabona amata bamukorera ya buri mwanya ntagira ikibazo. Ariko uyu nguyu ashobora kubura amashereka umubyeyi yabura amashereka umwana akanyunyuza amazi akanyunyuza amaraso akanyunyuza ibere kugeza ubwo ribaye nk'isogisi yabuze icyo afatamo. Uyu ni umwana wavutse wavutse kimwe nuriya witwa umwana kimwe nuriya ariko imibereho yabo iyo babahitishamo bakiri munda bakabwira uyu nguyu ugiye kuvukira aha meze batya bakamubwira bati uri dore aho ugiye kujya urifuza kujyayo nta wakwemera kujyayo noneho yisanze muri ubwo buzima amaze kubwisangamo nyina nta kindi akora uretse gutabaza Imana ninjoro nyina nta kindi akora uretse gutabaza Imana amanywa yose Imana ntabwo izamanuka ngo izitabare ahubwo Imana yashyizeho gahunda y'abagomba gutanga ubwo butabazi byihuse. Nta bandi ni ba bandi Imana yacishijeho umutungo ikawubashyira mu ntoki. Waba warawubiriye icyuya rero, wawubiriye icyuya ariko hari abakibize bananirwa kubona. Waba warawuvukiyemo rero, wawuvukiyemo ariko hari abavutse kimwe nawe batigeze bagira ayo mahirwe yo kuvukira nk'aho wavukiye. Niyo mpamvu hagomba kuvamo ukuri. Ukuri kufatwa kugahabwa abo bameze batyo abo bafite ibibazo wowe Imana yagukijije. Hari abana bamaze gukura nk'uko nguko akuriye muri ibyo bibazo byanabwiriwe naburaye bwakeye nagize icyo mbona bwije nakibuze bukarinda akarinda bwo azamuka akagira imyaka ishobora kuba none bavuga ati aha ngaha nta uhihanganiye akemera gataba mubyaye akajya mu muhanda. Wowe mugihe ukubitira umwana wawe kumugoroba kugira ngo yambare umwenda w'imbeho we nta umureba nta umumenya niwe wirya kimara aragarama muri ruhurura aragarama ku muhanda akaryamira isi ya nyagasani akiyorosa ikirere cya nyagasani. Wowe abawura bakubitira kwambara imyenda y'imbeho urakubitira abakinguye umuryango muyagurinjira urakubitira urabyuka mu gicuku ukajya kureba niba abana biyoroshe nyamara nabariya nabo tubita abana. Abangaba rero Imana ntabwo yabaremye kuriya ari ukuba ibanze ntabwo yabaremye kuriya kuko bafite ubusembwa bw'imibereho mu kuba iwabo batubahiriza batazi neza ku Imana iriho barabinzi bashobora kuba banarusha iwanyu kumenya ku Imana iriho ariko noneho nuko Imana yagiye irutisha abantu abandi kugira ngo ejo uzagire ibyubazwa wahawe. Urabacaho n'abana b'imihanda n'abana birera n'abamayibobo n'abadafite epfo na ruguru ukumva kuti jyabanje ntabwo bazagera buno buzima ngo babeho batya nyamara ejo bundi ushobora kutuvamo gapfa hatagize uzirikana ko wazirikanye ababandi hatagize w'Imana ishyiramo umutima w'impuhwe kugira ngo nawe bagukorere kuko wabaye nyamutegera kazaza ejo wahaye ababandi kugira ngo nawe abawe bazabona babaha nawe abawe barajya mu muhanda
nawe abawe barasanga bari. Aha rero ni ngombwa ko ukoresha umutungo w'Imana ukawukoresha ku biremwa by'Imana bibabaye, ugatabara mu gihe ahagiza hariho hose, wumva ko hakeneye ubufasha, wumva ko hari uwavuze ati kubera Imana gira icyo ukora. Tuzabazwa byinshi, tuzabazwa byinshi, kuko aya itegeka zaka irategeka ntisaba. Allah subhanahu wa ta'ala mu sura ya Tawbah murongo w'ijana na gatatu aravuga ati khudh min amwalihim sadaqata tutahiruhum wa tuzakihim biha. Khudh abazi ururimi rw'icyarabu ni fata, ntabwo ari saba, ntabwo ari baguhe, ntabwo ari binginge, ni fata. Bivuga yuko umutungo wawe wagombye gukurwamo ukuri kwabo ngabo bababaye, kabone niyo byaba kugahato. Ukuri kwabo kwagombye kuvamo, kabone niyo ubishaka utabishaka, uwo mutungo wagombye kuvanwamo ugashyikirizwa banyirawo. Turi abayobozi rero bafite ibyo bazabazwa ejo hazaza, turi abayoborwa bafite ibyo bazabazwa ejo hazaza. Bivuga yuko zaka si uku kwinginga, zaka ni agahato, ni ukuzifata ku gahato, kuko umutima warema nk'ubugugu wumva ntacyawuvaho, wumva ntacyo watanga, wumva ko iteka ufite ubwoba bwo kuba waba umukene. Nyamara urarundarunda abana bawe, urabahahira, urahaha, ugenda usimburanya, ubatoranyiriza ibyatuma bakura neza, nyamara hari abana b'abandi batunzwe no kujya gushaka ibibabeshaho babikuyeho mwamenye mwebwe ibyanyu bitababereye. Aho mumena imyanda ibiryo mwamaze kubona ko bitababereye by'imyanda, mubona ko bishobora kubagiraho ingaruka muramutse mubiriye cyangwa abana banyu bakabirya. Abo bana ba rubanda, abo bana ibiremwa bya nyagasani, nibyo bijya gushakisha ibyo biryo bimeze bityo aho muba mwabimenye. Murarya, mugahaga, mugasagura, mukamena, kandi hari ababibabaye. Umuntu utarasagura ngo amene ntabwo ari umukungu. Nyamara iyo bajya kurya nta ukingura. Ibrahim alayhi salam yajyaga kurya gufata ibyo kurya amafunguro ye, akabanza gasohoka akava mu nzu akagenda ahamagara ati nta kiremwa cy'Imana cyifuza gusangira na Ibrahim uko agiye kurya. Ariko twe uwegereye urugi uramubwira utegekaho nta ugiye kutubona turya, wagira ngo kurya ni icyaha. Nyamara marorerwa yandi tuyakorera ku muhanda, ntidutinya ko ibiremwa by'Imana bitubona, ariko ibyiza dukora turabihisha. Nyamara twagombye guhamagarira abantu kugira ngo dusangire nabo. Intumwa y'Imana yaradutinyuye iratubwira iti ibya babiri bishobora guhaza batatu, ibya batatu bishobora guhaza bane, mwigira ubwoba bw'uko mutari buhaje. Ariko kuba umuntu yararema nk'ubugugu bigezaho nawe noneho akiyima, akiyima ubwe, kuko gutanga iyo zaka ntabwo ari ukuyitanga kugira ngo bariya barye monze wowe uhombe, ahubwo ni ukuyitanga kugira ngo usukure umutungo wawe. Sinzi ushobora gusanga ukamubwira uti umutungo wanjye urimo umwanda, urimo umwanda, ndagira ngo usukure. Nta n'umwe hano ku isi wawusukura uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Nta n'umwe ushobora gusukura umutungo hano kuri iyi si uretse Imana yo yonyine. Kuko niyo yavuze ati khudh min amwalihim sadaqata tutahiruhum wa tuzakihim biha, ari umutungo wawe usukurwe, hanyuma ari nawe wiyeze, wiyeze mu bibi byose, mu myanda yose, mu bugugu n'izindi ndwara zose zigenda zishamikiraho zituma ushobora kuba uri nyamwigendaho kandi ufite ibindi biremwa bimeze nkawe. Bivuga ko rero urageraho nawe ukima abandi, ariko ukagezaho nawe ubwawe ukiyima. Ibyo byiza byo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibyo utanze ejo uzasanga ari byo byinshi kuruta ibyo wowe wavugaga ko watanze. Rasul sallallahu alaihi wasallam yaratashye asanga iwe babazi itungo, kandi mu migenzo ye yarabagaga agaha abaturanyi ndetse n'abatishoboye. Arangije abaza biwe ati hasagutse iki? Barangije baramubwira bati hasagutse ukuguru kwaryo kw'iryo tungo. Arangije arababwira ati mugorore imvugo, nimuhindure imvugo, ntabwo hasagutse ukuguru kwaryo, ahubwo hasagutse ryose uretse ukuguru.
kuko kukuguru tugiye kwicara hatugukikize turye nitukurangiza ntaho tuzongera guhurira nako. Ni wowe kukugwe neza munda ubyibuhe, ni wowe kukugwe nabi munda ukwitume, hanyuma nta handu uzongera guhurira nuko kuguru. Ariko biriya twahaya abakene, biriya byose twahaya batifashije, ibyo byose tuzahura nabyo kandi ari byinshi. Bivuga ko nibyo byasigaye rero. Aha rero umuntu yagombye gutekereza ati ese uyu mutungo mfite nuwo kugira ngo nishimishe muri ubu buzima bungana urwara hanyuma ngende mpure n'ibibazo nzabazwa kubera uyu mutungo. Ntabwo umunyabwenge aricyo gisubizo yagombye kubona avuga ati yego nibyo, ahubwo umunyabwenge yagombye gutekereza ati ni gute nawifashishamo hano kuri iyi si kandi nejo hazaza imbere ya nyagasani ukaba umfitiye akamaro. Kamaro rero sa kandi ntabwo ari uguhunika ngo uzapfe baguhambane nawo, ntibishoboka. Niba naguhambana nawo ndaburira ndanabwira abajura bagusange aho bagushyize, ntibagukuremo wowe ahubwo bagukureho uwo mutungo ugiye gupfa ubusa iyo pfo bagushyize, kuko nta kindi waba umaze uretse kwangirika epfo ngiro, kandi hano kuri iyi si hari abawukeneye. Bivuga ko rero ntawe bazaguhambana, niba batazaguhambana uwo mutungo rero nta naho uzajyana nawo, nta naho uzahurira nawo uretse kwa nyagasani ubazwe icyo wawukoresheje. Bana hano kuri baravuka bakitwa abana bakabaho iyo mibereho nababwiye, bakaba mu nzu zimeze zityo, bakaba ku mihanda, hanyuma bakambara incabure atari ukuvuga ko ari ukugira ngo baze babyinire abantu, kuko hari abazambara bagira ngo babyine, bakazambara kubera kuburepfo na ruguru bakambara incabure, hanyuma abawe bafite iyo bambara niyo bajugunya itaranarangiza igihe cyayo. Iyo mbeho iyo mvura byose babaho kimwe, hanyuma ukicara ufite amafaranga agomba kuvamo kuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala ngo gusubizwe kuri bariya batishoboye, hanyuma tukajyaho tukavuga ngo iyi si ifite ibibazo. Nituvuga ngo iyi si ifite ibibazo, banza wowe ubivuga umenye ko ari wowe kibazo cya mbere cy'iyi si. Noibu zamani wala ibu fina, nta kindi twebwe dukora uretse gufata ibisebo byose tukabishyira ku bihe, kandi nta gihe gifite igisebo uretse twe. Nitwe gisebo cy'iyi si, nitwe bibazo by'iyi si, ni natwe tugomba kubikemura. Igihe icyo ari cyo cyose uzicara ushimishwa no kurunda, umenye ko urimo kurunda umutungo ari kurunda n'abanzi, kuko kubona yaburaye akakubona wowe umeze neza useka wishimye ntabwo akwishimira, ahubwo umenye ko urimo kurunda ari kurunda n'abanzi. Yaba umutungo rero watangaga amahoro n'ibyishimo, abakungu bajya barara bakinguye kugira ngo turebe uburyo baryama ku bitanda byiza, bajya barya bakinguye kugira ngo turebe uburyo barya neza, ariko bahora bafite ubwoba bw'uko abo badaha ukuri kwabo bashobora kubagwa gitumo bakabagwaho. Niyo mpamvu uragenda ugakinga washyizeho inzugi z'ibyuma ukagerekaho n'umuriro kugira ngo ukozeho ashye, ugashyiraho n'umuzamu, umuzamu ukamuha imbunda cyangwa inkoni, warangiza ukazana n'imbwa zimushyigikira, warangiza ugashyiraho n'ibisakuza kugira ngo nihagire urenga umuzamu ushobore kuba wakumva. Ese ayo mahoro ufite n'ayo mafaranga ameza atyo ni amahoro ki? Omar ibn Abdulaziz yakiriye zaka, abantu batanga zaka kugeza ubwo yayihaga bagomba kuyishyira abakene, bakazenguruka ahantu hose bakayimugarurira bakamubwira bati twabuze umukene ukeneye iyi zaka. Hanyuma aravuga ati niba abantu ibiremwa by'Imana byamaze kubona ko bitagishoboye kwakira zaka kuko bimaze kurenga urwo rwego, nimugende mutereke umuceri, mutereke ingano ku gasozi n'inyoni z'Imana zirire. Abo nibo baryamaga akaryama munsi y'igitari umuyobozi, abantu bamucaho bamureba gutya ntabwo bagasinzira. Ariko noneho umuntu murakubitana nawe wamureba ati buriya yamenye ko mfite ibihumbi ijana, kubera iki? Kubera yuko uziko bari buyakwambure. Nta nabi ikwira ku isi uretse kwibikwijwe nuko hari ukuri kwagombye gukorwa kudakorwa. Nta gihe abantu bazaba babwiriwe baburaye hanyuma ngo dukire ibibazo by'abiba,
nta gihe muzakoresha itegeko ryo kuvuga yuko uwibye bamuca akaboko mutashoboye kubanza gukiza abantu inzara wibiye kuba shonje ntago bamuca akaboko nibishoboka nibishoboka iryo rya batari itegeko ry'Imana Ninayo mpamvu rero abubahiriza ayo mategeko mu bihugu byabo bagomba kubanza kurangiza ikibazo cy'umuntu witwa kwa shonje hari abateka abateka restora zikaba ari z'ubuntu buzima bwabo bose ubuzima bwose restora ihora iteka abantu baza barya binjiramo basohoka ntacyo bakoze kivuga ngo baratanga ifaranga aho ngaho rero ni ushobora kuvuga uti uwibye yibingeso kaba mucanako kaboko ariko wowe urajya gufata umuntu yaburaye akoze mu mufuka wawe uti dugikubite n'umujura n'umujura uwo koko wibye kuko yaburaye uri gukiza amagara ye uwo ngo na uramwita umujura mujyeho ku muhanda mukubite hanyuma muruhuka ruko mubonye ko atagishoboye kunyeganyega iyo ni nzira y'idini yihe yategetse ibyo mbere yuko wumva kugomba gukubita mbere yuko ugomba gufunga mbere yuko ugomba guhana uwo ari we wese uvuga ko yibye wagombye kubanza ukamenya uti uyu mwana w'umuturanye ateruye ibiryo biri kumbabura arabisimbukanya arabijyanye ese nabanje kumenya ko ikibazo kiri iwabo ari imibereho ndagikemura uyu mwana w'umuturanye utambutse agasanga imyenda yanyu yanitse ku mugozi akanuruwo kujya kwambara akanuruwo kujya kugurisha kugira ngo ashobore kubona maramuko uburavuga ko ushobora kumufata ukajya aho gukubita uzi neza kuturanye ni wabo barya kubera ko hari umugira neza cyangwa se hari uwo mwana wabo yaciyurwaho akamwiba iyo niyo mibereho tubaho nk'abandi bose niko njya mbivuga nk'abandi bose nuko uvuga turya nk'uko barya twambara nk'uko bambara turunda nk'uko barunda tubika nk'uko babika tugira ubugugu nk'uko bagira ubugugu ntitumenyana ntitwitaho abagenzi bacu bababaye kandi Allah subhanahu wa ta'ala akubwira ko ugomba gutanga umutungo wawe ubishaka utange nutabishaka bawufate ariko ukuri kwagombye kugera kuri bariya bakene ukuri kwagombye kugera kuri bariya batishoboye kubagereho mu nzira izo ari zo zose aha rero ntabwo twavuga ngo iswala tujye muri ramazani tujye muri hija hari inkingi turi kwirengagiza iyi ni inkingi ya zaka iswala nusari nturabunsarira jewe nturaburi gusarira umukene Nuko igisibo cyawe ntabwo uraburi gusibira jyewe nturaburi gusibira umukene nufata amafaranga yawe ukajya hija nta na kimwe uraburi kunkorera jyewe nta na kimwe uri gukorera umukene nurangiza nuvuga uti ndemera Imana n'intumwa nta kindi nta na kimwe uraburi gukorera mugenzi wawe habe na kimwe izo nkingi zose rero ni wowe wenyine wowe na nyagasani wawe ni wowe uri gukorera Imana yawe ushaka ibihembo by'Imana yawe ntakindi ariko noneho mu buzima bw'iyi si dusangiye twese mu mibereho y'iyi si tubanamo twese nta yindi nkingi duhuza uretse nkingi ya zaka zaka niyo nkingi iduhuza ku buryo umukire agomba kuzirikana iteka ati harimo abantu bababaye harimo abadafite aho baba harimo abadafite ibyo bambara harimo abadafite ibyo barya harimo abafite abana batiga harimo abafite ibibazo byabarenze ku buryo n'idini ya Allah subhanahu wa ta'ala umuntu ayivamo kubera ikiro cy'ibishyimbo n'ibishyimbo ibyo ushaka byose ndabyemera n'iyi dini nubwo nayikundaga ariko ndayivamo kugira ngo mbone amaramuko ari nayo mpamvu mu gihugu gishonje nta muntu ushobora kwihandagaza ngo azabaze ngo akanyamaswa karahise ati aka ni halali aka ariko kose uwubajije wese arakubwira ati ni halali mu gihugu gishonje nta mategeko abamo ntabyo wajya kuvuga ngo urababwira icyo baba babaye n'inzara iyo yibakijije nibwo uzana noneho ibindi byawe ushaka kuza nayo mpamvu rero ntabwo ibyo bindi bishobora gukemuka ntibishobora gukira ibyo bibazo tubamo
ni ngorane tugenda twitera twebwe ubwacu abafite ntibashobora kwibuka abakene abafite ntibashobora kwibuka bababaye ahubwo bahora bafite ubwoba babona bababaye bakagira ubwoba aho kugira ngo umubone umuhumurize ari wari ufite ubwoba bw'imibereho Allah subhanahu wa ta'ala arongera akavuga ati walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum naba abandi mu mitungo yabo hari mukuri kuzwi kuzwi nande kuzwi na nyagasani kuzwi na nyagasani yabimenyesheje intumwa y'Imana intumwa y'Imana irabitumenyesha amba abakungwa bari bo bose iyo umurebye uhitumenya ko hari ukuri agomba gutanga yaba yaragutanze nibyiza ataragutanze kandi ni ikibazo uko kuri rero kurazwe nuko abande lisaili wal mahrum nuko abandi batinyuka kajya hanze gatega kaboko ati korera imana fungurira mfasha mfasha mbeho lisaili wa undu tinyuka gasaba numugabo kimwe nawe ariko gatinyuka gatega kaboko numugabo kimwe nawe ariko gatinyuka kavuga ibibazo bye numugabo kimwe nawe ariko akanga kandavura imbere y'abamuhana bamwima nta nikintu kibabaza nko kuba wategera umuntu akaboko ukamugezaho ibibazo byawe hanyuma gatambuka ntacya kumari uhita wibaza uti yatanabimenya nta kintu kibabaza nko kuba wabwira umuntu ikibazo cyawe yarangiza aho kukwica aho kugukiza ahubwo akagushinyagurira akagutereka igikoroto cy'icumi mu ntoki n'umwana urakimuha akakubaza ati nkigura iki nta mugati urimo nta bombi irimo nibyo abana bakinisha nta na kimwe kirimo noneho ugihaye umugabo ufite umugore ufite abana birutwa nuko wakwitambukira ukavuga uti ntacyo mfite hari abambwira bati aragenda akagenda nunda akamuha nunda kamo uwo mwasezeranye ninde uwo mwasezeranye ko nyuma yawe nawe ari bumuhe ninde buryaho kugira ngo utange ibidafite icyo bikemuye birutwa nuko wababazwa nuko ntacyo ufite babara mu mutima wawe ubabara uti ntacyo mfite iyo nkigira nari kuguha umugabo baramusabye aramusaba aramubwira ati korera imana aramubwira ati ntabwo nasubiza umuntu umbwiye ati korera imana inyuma kuko naba mpemukiye imana none nta kintu mfite habe namba ahubwo mfata uje nungurishe aramufata aragenda mugurisha amadirihamu 400 aravuga ati genda yakemuza ibibazo byawe unda sigara ari umucakara aho ngaho ariko kubera imyaka ye y'ubukure yarashaje adashobora no kugira icyo yakora hanyuma yicara aho ngaho ukwezi kumwe amezi abiri arangije abaza shebuja ati ko nta kazi umpa kandi waranguze ngo ngire icyo nkumarira urabona bizagenda gute aramubwira ati ko mbona ukuze ko nakuguze gusa ndebe ko nagukira hangaha ngo ukize kuba wahura n'ibibazo urabona wowe ushaka gukora iki ati oya ntegeka akazi nakora aramubwira ati dore ririya buye gerageza urwane naryo urebe kuzarikura aho nurikura aho uzaba wigenze kuko ryari ibuye rinini umusaza atashobora kuko n'abandi bari bararinaniwe ariko kuko yigurishije kubera Allah kugira ngo akemure ikibazo cy'undi ibuye umugabo yaratashye asanga ibuye undi yarishyizaho bagomba kurishyira ati wabigenje ute ati ntacyo nakoze uretse ko gusa nasabye Imana ngo imbe hafi imfashe nterure rino buye nkuko yatabaye Allah rero nkuko yatabaye undi kubera Imana nayo yaramutabaye none dufite ibibazo bagira utyo ukabona ibi curuzwa ntibigenda igihe byagendaga wibutse ko ari Imana yabiguhaye abana b'ubu barananiye igihe niba wifuza ko hari ikimana yagukorera wowe uyikorera iki urashaka gutunganirwa gusa nta kintu na kimwe wowe ukora ngo utunganye ugaragarize Allah subhanahu wa ta'ala ko nawe utunganya uragenda bwa mbere ukabona biratunganye ukumva ko n'ubwenge bwawe wagenda bwa kabiri ukabona biratunganye ukumva ko n'ubumenyi bwawe wagenda bwa gatatu byakwanga bigasubirira udubi ugahita wumva ko noneho Imana irahari Mana urampora ese mu gihe itari ifite ikiguhora kubera iki wowe utagize icyo ukora ngo ugaragaze kuyishimira ahubwo tuyimenya mu bibazo tuyizirikana ko ihari mu bibazo yamara kubikemura ubwe twebwe n'Imana biba birangiye
gikenewe rero si ikindi uwavuga yavuga akavuga ariko abwirwa benshi akumva beneyo umutima wawe ni uzi neza ko ufite ikigereranyo ufite umutungo ushobora kuvamo kuvamo zaka noneho rero ushobora kubimpisha sindi n'umugenzuzi ushobora kubimpisha mugenzi wawe ukamubwira ko bitagenda buri gihe ariko we nta gushinzwe ariko Imana rurema ntushobora ntushobora kuvuga ngo Imana urayibwira ko bitagenda kandi ziko bigenda bihomba kandi ziko byunguka utawufite kandi ziko ufite aha rero nukumenya ko tugendere kuri hadisi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam yavuze ari muri hajjatul wida ubwo yakoraga hija ye ya nyuma abwira abayisilamu uko bagomba kwitonda bakagendera kuri gahunda za Allah subhanahu wa ta'ala yarababwiye ati itaku rabbakum ni mutinye muragandukire Allah subhanahu wa ta'ala yemwe bakungu mufite imitungo ni mutinye munagandukire Allah subhanahu wa ta'ala hanyuma arababwira ati wasallu khamsakum kandi munasenge munakora iswala eshanu za nyimana yabategetse wasumu shaharakum kandi munakora igisibo cy'ukwezi kwa Ramazani Imana yabategetse wazaku amwanakum kandi mutange na zaka y'imitungo ya Imana yabahaye wazaku amwanakum mutange mu mitungo mutange zaka y'imitungo Imana yabahaye wa atwiza amri minkum kandi mwubahe mwumvire uzaba afite ubuyobozi muri mwe tadkhuluna jannata rabbakum muzinjira mwijuru rya Allah subhanahu wa ta'ala nyagasani wanyu no guhita muri shobora kubushishikajwe no kugira ngo wigurire inzu imeze nk'iyabandi muri iyi minsi zigura amamiliyoni 80 amamiliyoni 100 ariko iyo nzu shobora kuyiburiramo ibitotsi shobora kuyiburiramo umutekano shobora kuyiburiramo amahoro icyo wirukaho cyose ushobora kukiburiramo muri iyo nzu iyo nzu rero ntabwo ifite agaciro nk'inzu ugomba kugura kwa Allah subhanahu wa ta'ala ushobora kubushishikajwe no kwishakira umukobwa mwiza n'umugore mwiza ukamwitaho kugira ngo ukange rubanda ariko uwo mugore ushobora kumubona wamubonaga ari umukobwa ari gasozi ukabona niwe marayika w'Imana wamugezayo uwo wakekaga ko ari Musa akakubera farao amaguru kajya ugenda wambaye amasogisi adasa kandi warashatse kugira ngo ubone ituze ituze ukariburira kuri uwo mugore shobora kubushishikazwe n'abana mbarere babyibuhe bamere neza mbaratira abandi abo akaba aribo bazaba impamvu yawe yo kugira ngo uve mu mwuka hano kuri iyi si uve mu mwuka marira temba ntukabone umuntu apfa marira ava mu mutwe ava mu maso arira adasohora ijwi agahinda kenda kumuturitsa umutima adafite ububasha bwo kuva kuri ubwo buriri ngo agende atunganye ibyari bitaratunganye abo bana ushobora kuvuga uti reka myabasigire kugira ngo bazabeho neza nyuma yanjye maze kuva kuri iyi si aho kugira ngo babeho neza ahubwo bakabaho nabi bakaraguza bakicana bakanywa inzoga bagasambana bakifashisha aya mafaranga kugira ngo bakore ibi byose bishoboka abasigiwe menshi sibo babayeho neza ahubwo abatunganyijwe bagategurwa bakarerwa mubiri na mutima nibo babayeho neza rero umwana utamuhata ubugari ahubwo umuho bimukwiriye ari kumutegura no mu mutwe kugira ngo zambaraga namara kuzibona amenye icyo agomba kuzikoresha ko zigomba kugira icyo zimumarira zikakimarira umuryango we zikakimarira bene wabo zikabukimarira igihugu cye ariko nuramuka umupakiye ubugari n'inyama agezaho akagira imbaraga akayoberwa icyo agomba kuzikoresha akaniguwa zimuhaye akakwica kandi ari we wamubyaye kandi waraharaniraga ngo abeho neza gurije urujya Allah subhanahu wa ta'ala shimira inema za Allah subhanahu wa ta'ala utanga mu byo yaguhaye naho ubundi ibyo wiruka inyuma byose nta gaciro bifite nta n'icyo ukora kizatungana nta nubwo tuzatunganirwa kuri iyi si mu gihe tuzaba tutaratunganya ibyo Allah subhanahu wa ta'ala dutegeka zaka zitangwe kabone niyo wayitanga ugashirirwa ushirirwa mu maboko mu mutungo ariko uburi umukire ku mutima
uburi umukire ku mutima ubutuje. Benshi bari bafite umutungo ejo hashize, babuze n'uwo bawuha kugira ngo byibuze barokore. Muntu akavuga ati intambara irateye, agafata igipfunyika agapfunyikamo amafaranga ye, akagenda yagera ku ntera hamwe ya mbere akayibwira ati fata yushaka ariko ndeke uzute noneho yikurikira hura yihiki. Nyamara Allah subhanahu wa ta'ala ashobora kugukiza abo ngabo bose nta n'icyo bahaye. Ni nayo mpamvu abanyarwanda bo baravuze bati uw'Imana yahaye ahambira abambuzi bareba. Uw'Imana yahaye ahambira ibyo ahambira abamwambura bareba, abari kwambura bareba, nyamara bakaberereka gatambuka. Kubera iki? Kuko Allah ari kuri imbere, akuri imbere, akuri inyuma, akuri iruhande, akuri mu mpande zose, akuri hejuru, akuri hasi. Ntacyo ushobora kuba uri kumwe na Allah. Abo rero bose babayeho batunze ibirenze ibyo twe twaba dutunze nona, ariko barabitaye. Hari abakene ahandi bari gusabiriza, hano bari abakire basabwa, barabwirwaga gutanga zaka bakumva ko zaka itabareba, ariko ubu noneho bari mu bayisabirwa, bari mu bayisabirwa. Nta gisebo rero nko gusaba uwo wimye. Jye utega akaboko usaba abo wimye, abo wagombaga kuba warahaye witeganyiriza kugira ngo ejo nabo bazaguhe, bagutekereze nk'uko wagombaga kuba wabatekereje. Iyi dini rero ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tureke kuba abayisilamu twese turivemo, izaguma ari idini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zarema ibindi biremwa biza biyubahiriza. Tureke gusari twese imisigiti tuyifunge cyangwa bayikoreremo ibindi byose bashaka, ariko Allah azagira abamusingiza amanywa nijoro, arema abandi bazaza bakamwubaha bagakora iyo swala. Tureke gutanga iyo zaka twumva ko dushaka guhima Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azafasha ibiremwa bye bitishoboye bibone uko bibaho nibitanabaho neza muri iyi si, ejo hazaza ku munsi w'imperuka nibyo bizaba ari ibiremwa byubahitse. Nitureke gusiba, nitureke gukora hija kugira ngo turebe ko twarakaza Imana. Tubikore byose ntacyo twongeraho Imana have n'akantu na gato. Tubikore twese ntacyo twongeraho ku bubasha n'ubushobozi n'icyubahiro cya Allah subhanahu wa ta'ala mu rwego arimo habe na gace. Bivuga yuko rero turakora twikorera, nitwe tuzamura iminzani yacu, nitwe tugira ngo ibyacu bitungane, nitwe dusaba Allah, ntabwo ari Allah dusaba. Ni nayo mpamvu gutanga ibyo ntabwo byakagombye kuba kukwingingo, kugira ngo rero abantu batazagira urwitwazo ejo hazaza ku munsi w'imperuka. Kuko turabivuga mu misigiti, ariko hari uvuga ati nta muntu wigeze aza. Nasabaga ababishinzwe rero bashyireho gahunda, basure buri uwo ari we wese babona ko afite icyo akora gishobora kuba gifite icyo gisagura cyaba ari ikigereranyo cya zaka. Bagende baganire nawe, bamubwire ibyo agomba gutanga, dore ko banatinya ubusabusa. Kabiri ku ijana, abiri ku ijana mu mutungo utunze. Ijuma zitaha nibyo tuzaba turi kuvuga bijyanye n'ayo ushobora gutanga. Abiri ku ijana mu mutungo ufite ugatangamo abiri ku ijana, hanyuma ukaruhuka n'uwo bayahaye akakubona ko uyu mukire arakora, ariko ikimuturutseho kingeraho. Biri ku ijana ni ubusabusa. Genzuye ibyo dutanga, dupfusha ubusa, twirukamo rimwe na rimwe bitanafite shinge na rugero, usanga birenze ibyo ngibyo. Ubwo rero turatinya ubusa, turatinya ubukene, ariko mbere y'uko tuba bakire, mbere y'uko tugira umutungo, twigeze kubaho ntacyo dufite. Ibishakwa rero ntibyagombye gutera umuntu ubwoba. Mutungo niwo utuma abantu bamarana. Mutungo usanga umugore yishe umugabo, umugabo yishe umugore, abana bishe se, abana bagize bate, abaturanyi bamaranye kubera umutungo. Abakureba rero bakabona uriho neza, sinzi n'uriho neza uwo ari we n'uriho nabi, ariko twese niba tunafite ikibazo, dufite ikibazo cy'uko turiho nabi, ariko hari abariho nabi cyane. Bivuga yuko rero Rasulu yakugira inama avuga ati nushaka kugira ngo umenye inema z'Imana kuri wowe, ubone uburyo bwo kuzishimira, reba uri munsi yawe.
reburuta nibwo uzamenya uti imana hari icyo yandutishije abandi ufite ibirenge ufite amaguru uragenda hari ugenda yikurura hasi numugeraho uvuga uti nyagasani ndagushimira kubwo kuba warampaye amaguru mazima gira icyo umenya kuri uwo nguta yafite uragenda ukagenda ureba amabara yose ureba ibyiza bihari byose hari abandi bifuza bati uyu mwijima uri mu maso yaba na ukiraga natanga ibyo mfite byose ariko wowe ntiwibuka wumva ko nitegeko jyewe se ngomba kubona ariko iyo ryatokowe uhamagara nyagasani ugahamagara abaganga bose babaho kandi nta muganga uvura umunsi nawe iyo baba bavura umunsi baba baravuye banyina bababyaye ntibapfe baba baravuye abagore babo bakunda ntibapfe baba baravuye abana babo bakunda ntibapfe ariko bose babaca mu myanya y'intoki bazanye n'abaganga bandi b'inshuti zabo bakaza bakazenguruka umuntu bagatangira bati tubigenze gute mwandikira uyu muti niwuhenda ariko niwe mwiza mwandikira uyu niwuvura vuba mwandikira uyu akarenga gapfa karenga kabaca mu myanya y'intoki agapfa wagombye kumenya ko rero umutungo ntabwo ugura ubuzima habe na hamwe ntugura ubuzima habe n'ikintu na kimwe yabaguraga ubuzima abantu benshi baba badapfa bakiriho kugezana n'ubu ngubu ariko bararenga bagapfa ikibazo cyacu rero ni kimwe ko bapfa ntibagaruke kuki tudatekereza iyo bagiye kuki tudatekereza impamvu batagaruka kuki tudatekereza ko tuzabasangayo turamutse dutekereje twamenye intambwe dutera yavubavuba y'icyo tugomba gukora ubwo rero tureba bari munsi yacu tureke kureba bari hejuru yacu kibazo tugira nuko umuntu aragutambuka afite imodoka ugakanaguzwa nyamara ufite amaguru mazima wagombye kuvuga uti biriya nibyo abafite amamodoka ariko nge mfite uwo nduta nange ugenda yikurura hasi wagombye kumenya uti nge ngenda nikurura hasi byibuze nkagenda harundi batwara ku rutugu wadashoboye no kwikuruza kugenda kurura hasi uwo nguwo yagombye kumureba akavuga ati byibuze nanjye imana hari icyo yampaye ariko noneho turisumbukuruza turareba baturuta turareba ibi ni nayo mpamvu irari ry'iyi si ritarangira ni nayo mpamvu na wa wundi ufite ahora yibara ko ari umukene ni nayo mpamvu twese twiyita batindi nyamara ubukire bwawe bungana n'icyo ufite kuri uwo munsi mu mufuka wawe ufite ijana uri umukirungana n'abakire bafite ijana kuko hari benshi badafite noneho n'ipantaro ifite umufuka muzima yaratobotse yose wowe noneho ufitemo ijana ufite ipantaro ifite umufuka watobotse wagombye kumenya ko hari noneho n'udafite ipantaro uvuga uti yaba nari mbonye kariya yaba yarakanitse nk'agatwara sinibaza ubukungu rero dutegereje ubwaribwo reba ubwo ufite ese buremera ko watangamo zaka tanga zaka nibwemera ko watanga zaka fasha uko ushoboye alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'a tariqahum ila yawmi ba'thuna ma ba'd nongeye gushimira allah subhanahu wa ta'ala amahoro n'imigisha bye bisesekare ku ntumwa ya Muhammad we nabiwe n'abasangirangendo be n'abazakurikira inzira banyuzemo kuzageza ku munsi w'imperuka dusaba allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira muri abo ngabo nyuma y'ibyo Allah yadutegetse ategeka abamarayika ategeka amajini ategeka n'ibindi biremwa ko byasabira amahoro n'imigisha iyo ntumwa Muhammad atari kubwo kugira ngo tuyizamure mu rwego kuko Allah subhanahu wa ta'ala ahamya ko ayo mahoro n'imigisha yamaze kuyiha intumwa Muhammad amahoro n'imigisha bibane nawe ahubwo uko tubivuga uko tuyisabira niko twizamurira ibyiza ku minzani yacu ni nayo mpamvu twagombye kubihozaho tusabira amahoro iyo ntumwa kugira ngo natwe twizamurire ibyiza byacu kuko iyo ntumwa yavuze iti unsabiye rimwe imana ibimukubira inshuro 10 tukaba dusaba ratugira tuti Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid ورضى الله عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله جميعا عنهم وعن سائر صحابه نبيك الكريم وعنا معهم بشرفك وكرمك يا اكرم الاكرمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اهلك الكفره والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين اللهم من اراد للاسلام خير فافق لكل خير اللهم من اراد للاسلام غير ذلك فاخذه اخذ عزيز مقتدر
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك أرحم الراحمين يا إله العالمين يا مجيب سائلين هب لنا منك رشادا وثباتا ويقينا ربي جملنا بعلم وهدنا دنيا ودينا وهدنا دنيا ودينا وهدنا دنيا ودينا وامنح الإسلام سدادا يجلب نصر المبين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.